Birumvikana tugarukanye amakuru akomeye cyane muri kino gitondo, ni amakuru akomeje kugenda agaragara ku bitangazamakuru bikomeye by'umwihariko, ariko hano ndaje kugira ngo tube tuyanyuramo mu buryo busesenguye muri make, kugira ngo tuze kurebera hamwe ese iyi nkuru iramutse ivugisha abantu batari bakeya ni iyihe. Reka nguhereze ikaze ari nako nkwifuriza gukomeza kugubwa neza, ibyo ukora byose bikugendekere neza gatanu kuri gatanu nk'uko ubyifuza. Reka nkubwire nti urasabwa kuba watwiyungaho ukoresheje uburyo bwo gufungura ibuto ya subscribe. Wasanga warusanzwe waratwiyunzeho waramaze kuyikanda, ukagerageza kuba washaringa kuri bagenzi bawe cyangwa se ugatanga ibitekerezo by'uko ubyifuza. Reka nkwifurize nanone gukomeza kunogerwa na gahunda za Wikipedia wo mu Rwanda. Reka mbabwire ngo ndabakunda cyane ku bakunzi bacu badahwema kutwereka ko badukurikirana umunsi ku munsi, by'umwihariko ababa bitanze bagakanda ibuto ya subscribe. Reka nkubwire ati iki ni igitondo cy'agahinda cyangwa se ku ngabo z'abasirikare ni igitondo cy'urupfu, aho bamwe baba bavuga ngo urupfu rwanutse. Reka nkubwire ngo haramutse havugwa inkuru ikomeye cyane n'amakuru akomeje kugenda atigisa ibitangazamakuru bikomeye hano mu Rwanda, by'umwihariko ari nako tugiye gukomeza kugenda tunyuranyura mu makuru akomeye cyane aramutse avugwa kuri iyi tariki ya 25 ku munsi wa mbere ukwezi kwa munani umwaka wa wundi ni 2025, ariko haramutse havugwa inkuru by'umwihariko mw'abantu mwe ikomeye cyane, ari nako ngusaba kuba wagumisha urushinge ku murongo kugira ngo turebere hamwe ese aya makuru aramutse avuza ubuhuha muri kino gitondo naya. Reka nguhereze ikaze. Welcome once again from Wikipedia Rwanda. Ikaze mu dukuru ducaracara, hano turi ku munsi wa mbere itariki ya 25 umwaka w'unane wa wundi ni 2025, dore ko turi no mu kwezi kwa munane. Birumvikana tugarukanye amakuru akomeye cyane muri kino gitondo, ni amakuru akomeje kugenda agaragara ku bitangazamakuru bikomeye by'umwihariko, ariko hano ndaje kugira ngo tube tuyanyuramo mu buryo busesenguye muri make, kugira ngo tuze kurebera hamwe ese iyi nkuru iramutse ivugisha abantu batari bakeya ni iyihe. Reka nguhereze ikaze ari nako nkwifuriza gukomeza kugubwa neza, ibyo ukora byose bikugendekere neza gatanu kuri gatanu nk'uko ubyifuza. Reka nkubwire nti urasabwa kuba watwiyungaho ukoresheje uburyo bwo gufungura ibuto ya subscribe. Wasanga warusanzwe waratwiyunzeho waramaze kuyikanda, ukagerageza kuba washaringa kuri bagenzi bawe cyangwa se ugatanga ibitekerezo by'uko ubyifuza. Reka nkwifurize nanone gukomeza kunogerwa na gahunda za Wikipedia wo mu Rwanda. Reka mbabwire ngo ndabakunda cyane ku bakunzi bacu badahwema kutwereka ko badukurikirana umunsi ku munsi, by'umwihariko ababa bitanze bagakanda ibuto ya subscribe. Reka nkubwire ati iki ni igitondo cy'agahinda cyangwa se ku ngabo z'abasirikare ni igitondo cy'urupfu, aho bamwe baba bavuga ngo urupfu rwanutse. Reka nkubwire ngo haramutse havugwa inkuru ikomeye cyane n'amakuru akomeje kugenda atigisa ibitangazamakuru bikomeye hano mu Rwanda, by'umwihariko ari nako tugiye gukomeza kugenda tunyuranyura mu makuru akomeye cyane aramutse avugwa kuri iyi tariki ya 25 ku munsi wa mbere ukwezi kwa munane umwaka wa wundi ni 2025, ariko haramutse havugwa inkuru by'umwihariko mw'abantu mwe ikomeye cyane, ari nako ngusaba kuba wagumisha urushinge ku murongo kugira ngo turebere hamwe ese aya makuru aramutse avuza ubuhuha muri kino gitondo naya. Reka nguhereze ikaze.